Iki cyapa abantu benshi bakunda kukibazaho cyane bakibonye mu gitabo. Ni icyapa kimwe ku ibyapa byo ku muhanda biburira n'ibyo gutambuka mbere. Alphabet A 20. Iki cyapa kivuga ko ari uburenganzira bwo gutambuka mbere, aho twubahiriza amategeko rusange yo gutambuka mbere kwaturuka iburyo. Iri sangano ry'umuhanda ngiye kwinjiramo riraba rikoze inyuguti ya X nk'uko igaragara, ariko umuntu utambuka mbere araturuka mu kuboko kw'iburyo. Mnye kandi sonye ku mategeko ku muhanda. Amasangano y'imihanda aho twubahiriza amategeko.